ariko sha kuba DJ ukabana MC w'igitaramo sha ukavuga ko wasoza ibyo mutagizemo gakusa gatoya ubwo ntago wabura umu niba ari nako yakoze twareba ibyiza byinshi yakoze mu kuyobora kiriya gitaramo iri album launch yasuwe ejo nibyo twareba kuki se twita kudutoya tutaginze neza ko ari two tubari dukeye mwese ubu nta bindi siya hostinze event neza igiye kinini nyuma yaho Anita gendeye nago Philip yateka inzo over akabikora neza agakora time management stage management neza cyane agasanga byose bitwari hamwe kandi akabikora niyo wemereye guhereza umuntu support yaba yakwishye cyangwa atakwishyuye sibyo provide your support niba utanabishoboye igakuvuga no without explanation udashyize ibindi bisobanuro kubera ko ibyo avuga ngo yanga urabona cyangwa ugatanga empty promises ku muntu uradesova mu by'ukuri Chris Easy na management ye ntago ari ibintu byabatunguye bari babizi ko batazaririmba kwa yagope kandi hari igihe babatekereza ko bahemukiye uwateguye igitaramo nabo bihemukiye n'abafana babo kwemera ukajya kuri afishi y'igitaramo ukamaraho hafi ukwezi ubizi ko ibyo ntutazabijyamo sha uba ubutumye turi gucishamo tukubona ukundi kuntu iyi kamera zose zateye hariya zateze ngo ziteze kuza gufotora Medi uberuka kuvugana na Medi ryari uzi ari kunyura mu biki uzi umuryango uri mu kunyura mu biki umuntu wagize umugore n'umwana umushyira muri expectation na imagination zawe ziye ashobora kubona n'ikibazo afitanye na Deben ariko ugashaka gukereya amasinari ari aho ngaho nuza Bruce Melody najya muri Amerika gukorana na Shaggy undi anyura no azane Burna Boy Claude muri Kikasi agende nawe ajye ahandi ajye muri South Africa ashake mafikizoro mbere yuko muri karubumu ntago ngewe nkanjye ku giti cyanjye nayago ntago twarabiganiriye ko ntago twabiganiriye cyane ngewe nkanjye ku giti cyanjye zirasaga zabanjira album ntago nzifata nka part ya promotion ya launch yari yahubwo banza ari ibintu byari gukubita hasi ntago yari part ya promotion baba babigize gutya habahaje ama space ibiki byose case after case hakaze ibindi hari ibintu bijya bigira binsetsa yago ndamuzi twarabanye twarakeneye n'umupira twarabanye cyane iyo umuntu avuga ngo nkayago anywa biriya bintu byo baba bavuga tuvuge nk'urumogi ngiye yago muzi cyangwa uko muzi kandi turaze uretse n'urumogi nta n'inzoga nta n'inzoga nta n'inzoga rero abantu b'abanyarwanda cyangwa abakurikira zino social media nibo bafite uburyo bwo gucagura mu by'ukuri ndabasuhuje niyemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kuwundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu kwa 5 to 5 ni 5 to 5 TV Rwanda yitwa Romeo Janvier nakiriye Steven ni umunyamakuru mugenzi wanjye ubimazemo igihe kinini kandi cyane Steven umeze fresh meze neza Janvier amakuru bimeze bite amakuru ni meza cyane imyaka myinshi uradutereranye wayamba mari mba nkurikira 5 to 5 nyikurikira nkurikira ndeba mbamari kandi urabizi ko duhura gusa ari hacigiwe tutabonana ubwo sinzi niba nakubwira ngo umwaka mushya cyangwa ari imyaka mishya icyo nzi cyari haciye pe nishimiye kongera guhura nawe nuko duherukana nk'ikina gatandatu nawe yagiye kino kubona waje kuyireka oya numbwire ko waje kubireka nuko twagize nuko twagomba gukora ngo aya niyo masaha ngiye kujya mu kibuga ngewe ndacyakina baje kunkura ku munani banshyira kuri wingi banshyize kuri karindwi kata santire yego komanda n'ubu nibyo mvuye mu ntubizi n'ubu nibyo mvuye siporo ni nziza irafasha noneho yaba ari nka football ndakuzi ariko abantu bajye bamenya n'izindi mpano ndakuzi ko gatandatu yawe yari nziza cyane uzi impamvu usabonaga ari nziza ni ngewe mu gihugu kimumye oya ntabwo ari mu gihugu cyagiye ikipe yacu yari ifite abakinnyi imana yari ifite ba janti yari ifite yago yari azi umupira ariko niba gikina pizo yego ko machadi hari
Nuza Joshua kunyarwanda Joshua kunyarwanda yakinaga mu izamu hano ndi mutipe muhire muhire Jason duvite marshari uje muri kuri gatano ari inyuma no ari match njya nibuka twigeza gukinira kuri Kigali Fan turike n'abanyamakuru ba sport Epfra niba ari uhari niwe Jean Sport yego cyaguye imvura mu munyere bwa Dani aho kumusa igitego cy'umutwe reka nkwereke Jean Pierre bira bihe bizagaruka tuzabigarura hari na show zibure zacu ariko bagahungu bitaca bakaracyazigiraho afite show zibure afite baro afite na jezi show zibure zacu ziko tumye nzivuka na ma jezi ibaze kugira ngo ikipe isenyuke twarabuze umwanya wo kujya kwa Hassan nga dupime godio ikipe ikomeye ikinira kikuka njya nibuka 11 na wing ya yago imana twakinaga umupira ariko igitego dukira Rwanda byibuka Rwanda twakiniye Indera no njya nibuka niba ari inde wari waza ni Machado wari watubwiye ngo muri Rwanda ngo harimo ngo umutipe ngo niba yaragiye gukina ngo muri Atletico Madrid ngo ravonika ngo aragaruka ngo mukinyi yagiye gukina muri Atletico Madrid yakine karagara n'abantu yewe bitatu mu minota ine ya mbere ahantu hakomeye nakiniye ibigo by'amashuri ubu ndaza gukina n'umuntu nakiniye muri Atletico Madrid ndabyuka n'abantu mwituyemo wowe washoweri hari n'indi match twigeze gukinira dukina n'abakinnyi ba filime niba twakinira za Rwanda X za itexirwa niba wari uhari twakinye icyo gihe ngenze ari mu izamu tukajya kuri penalty Ninya natsinze n'igitego urata penalty yewe. Twanganyije 2-2 ari igitego cyanjye n'icyayago. Nari mfite assist ya Jean. Byari biryoshye. Shabe zagaruka ariko kaba ari agace. Urumva abadukurikiye nyine twagomba kwanyuza twari dukumburanye iyo abantu baziranye baba bafite story zo kuganira mu by'ukuri iyo uhuye n'umuntu muziranye abantu usanga story zikoze ni ukuri mureba ukuntu asigaye yikorera asigaye yaragiye ariko cyane cyane asigaye yaragiye no bintu byavura ahubwo hari ahantu tujya dukinira hari ikipe nyine mu Masaka nigeze kubona baje gukina mu bintu byavure burya janti ari très fort kuri vore kurusha kuri football ariko nanone na football karindi ya Jean Thierry uvuga mwana none se igitego natsinze abakinnyi ba filme si assist yari ndavyibuka no reka nkubwire no ndakishyurira assist burukumuye oya se kandi nyuma yaho natsinze n'ibindi bitego ari assist ya Jean Thierry no ndakishyura kiriya gitego shiranye nzabishyuza urumva nawe wadutereshe penalty turabikisha ayi ushije rwose nagaraga ndi mwiza mu penalty yo nageze kuri penalty n'itaganye ubwo oya abaza umupira na muhanga wa penalty baho bibaho umeze neza ndashima imana showbiz yacu uri kuyibona uti cyane muri uyu mwaka wa showbiz uyu mwaka ubaze wagenze gute ukuntu mbona wagenze wari umwaka mwiza pe wari umwaka mwiza mu bijyanye na showbiz mu bitaramo abanze nyarwanda barasohotse bajya kuririmba hanze yego twavuga cyane nk'isoko ry'i Burundi ryose ryo twararigize cyane i Burundi twasimburanagayo twagize abahanzi bari distinga ubwo nta wavuga ko nk'uyu mwaka nka ba Bruce Melody bakoze uko bashoboye bakagaragaza umuziki nyarwanda ku rwanda mpuzamahanga yego twabonye impano nshyashya nziza z'umuziki zirimo kwavuga wenda nka yaguherutse ku ronchinga album nabyo turi buze kugarukaho yego mbese twabonye za management twabonye ibintu biri serie ofete icyo navuga cyo mugiye namaze nkurikirana ibintu bya showbiz n'imiziki n'ibyo byose I'm grateful ko hagenda abo improvement ubu nta rwego ruvamo bijya ku rundi ubwo nyine tugafashwa hiyongereyemo n'akantu ka social media ama platform nayo yarafashije biba byiza ko abanyarwanda babashe kwiadapta bakajyana nabyo yego njyewe ndashima ndabona byaragenze kandi I hope so I mean I'm expecting ko n'umwaka utaha bizagenda neza kurushaho yego muri make nuko navuga umwaka wa 2023 warimo ibitaramo warimo imiziki myiza warimo kurenga imbibi harimo impano nshyashya urumva nibyo ngibyo twabonye ibitaramo birenze ku rwego mpuzamahanga twakiriye Kendrick Lamar ni umusitari mpuzamahanga ubwo nabyo tuhita tubona tugashimira leta kuba yatanze ibishoboka byose tuvuga ni ibikorwa remezo ni umutekano ni ubwisanzure bwo kureka umuntu agakora ibyo akunze
byari byiza mu magambo makeye nuko mbibona yego no mwaka ari gusojwe n'amatiku abantu benshi batari bumva neza bizi yacu y'amatiku kugira ngo rubanda bayikurure bayumve cyane umve ko ari imwe mu bigize show business biragoye cyane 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 nk'abantu badaheza nk'abayago kaza uhuza no kubandi bagiye batandukanye twa mwaka twumvishe ibintu ngo by'amatimu kugeza ubwo byageze naho bavuga ati bitandukanye na show bizi byabaye urwango ruri personal mu mbone yawe ku rwego rw'amatiko byari necessary kugira ngo bibe mu kudurika n'iki umugize party ya show business cyangwa se twarenze urugero niba byari amatiko ni nk'uko byise gutyo yego ariko bigatanga umusaruro warabonetse pe it's fine warabonetse ko turabyemeranye rwose nawe urabyivugira umuntu wa mbere wabyungukiye umusaruro wabonetse n'umugabo witwa The Ben ubonizanye cyane rwose cyane mu byukuri yaragarutse nyine ayo arongera aravugwa The Ben n'izina rikomeye mu byukuri nabyo bya team B na team B ibindi byose reka nkubwire nge hari giye mbona abantu babifata bakabishyira mu rundi rwego rutari rwo ariko biramutse bigumye muri kadire y'umuziki yego nibige mu mande ngo bibe personal ntago ngewe nkundi ibintu byatakinga hanze y'umuziki bikatakinga family yego aba bantu baba muri industry y'umuziki cyangwa se muri showbiz yose bafite iyindi side y'ubuzima babamo babanamo n'umuryango wabo uba utifuza kuba involved muri ibi bintu abantu babamo so uramutse ubaye muri matiku ukaba muri ryo hangana ryawe ariko ugashyira umuryango cyangwa ugashyira abandi bantu ku ruhande bikaba purpose for business ntacyo byabitwaye none se reka tuvuge nk'ibirabyihangano rya The Ben na Bruce Melody ntago byatumye babasha guseringa out ibitaramo byayo Burundi byarafashije ku ruhande rumwe cyangwa urundi byarabafashe mu byukuri bira ntacyo bitwaye n'icyo ubonera abantu bakuze cyangwa se experience no gukura bikagira gute yaba ari Bruce yaba ari na Ben babikora mu muziki ntago ushaka kumva bagiye hirya y'umuziki yego biriya rero ni byiza n'ahandi birahaba na za Nigeria na za Uganda na Tanzania nabo barabikora ngiye cyo nakunda ni bimwe twaje tuganira hirya ya kamera yego biba biri personal bikatakinga umuryango ngo kanaka yagize gutya ibyo nibyo nakunda n'ibindi byose excuse me biri ratinga ku muziki mbibona ni support mu byukuri ntacyo biba bitwaye nuko nguko mbibona ibyo by'amatiko ibitubaka ntacyo bimaze mu byukuri nibitubaka birahari sinzi niba twajya mu ngero hari ibintu biba biri personal cyane ntago ndi umuntu wa social media cyane sinkunda no kujya muri bintu byahanze byitwa ama space ariko iyo mbonye umwanda mbijyamo hari ibintu byabaye recently ntigeze menya ubwo nyine byari kuri yago nago bavuga showbiz ya 2023 utagarutse izina rya yago mu byukuri byagorana hari ibintu byabaye apfusha umuvandimwe cyangwa se inshuti harya abantu baba inshuti bakazijya bakabavandimwe noneho iyindi side y'abantu ikagaruka ivuga ngo cyari igitambo cy'ubwamamare bwiwe ibyo bintu bitusha ibintu bikora mu marangamutima y'umuntu bigakora no ku mutima biratusha hari ibintu biba birenze ubumuntu mu by'ukuri gutakaza umuntu ukenera to have enough time for mourning kugira ngo wibuke uzirikane umuntu wawe mu gihe cy'urwanda n'ibikomere no kwakira gutakaza umuntu hakazamo itsinda ry'abantu bavuga ngo watanze kanaka na kanaka gutya ntabwo habikirimo ubumuntu haba hajemo ikindi kintu cyo kwiyambura isura y'umuntu sinzi niba nakoresha intango ni ubunyamaswa ariko ni hafi yabyo mu by'ukuri ni nk'ibyo ibyo nibyo ntakunda ngewe naye ibisanzwe byose biganisha mu gucuruza mugora kuri spotlight mugora mu itangazamakuru ufite nk'ikintu utagetinga ibyo ntacyo bintwaye ndabikunda yego ibyo nakunda ni ibyo nakubwiye yego ibyo ntakunze muri make yego ni umwaka twungutsemo umugabo twa Karomba Gayel cyangwa se coach Gayel cyane cyane ariko aje mu kunganira management ya Bruce Melody nyuma yuko atandukanye na The Ben mu myaka yari yaratambutse bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bati Gayel uburyo ajemo system azanye yaje afata Melody aza nawe ubwo yifuza kujya hejuru kugira ngo umumenye unamwumve birumvikana cyane bamwe bati kuba uje muri iki kibuga ntibiguha uburenganzira bwo kubangamira wabisanzemo yafata element noneho bati umuziki nyarwanda urawurangije uko byatse yivuga yuko arangije umuziki nyarwanda n'urwego magingangaya umuhanzi yafashe
rugezeho wahuza n'abavuga ko yaje kwica umuziki nyarwanda kuruta kugira icyo awusayidira dore ko anashoramo agatubutse none se ubu ngubu ariko sinzi niba bikinavugwa ubu koko umuntu ufite ubwenge cyangwa utekereza neza ari soba nta kibazo yagize yasubiramo akavuga ngo gayera arimo arica umuziki none se umuntu yica umuziki afata melodi akamujyana kuri level iri international nkiriya umuntu yica umuziki bajya muri za MTV bakagira gute urumva tujye twemera ikintu kimwe haba hari igice kindi cy'abantu yego bafashe cyangwa se bafata ibintu bagashaka nko kugira nk'ibyo bakabyiharira umuntu agashaka guhora mu bintu bimwe ntiyemere impinduka mu by'ukuri abantu bagomba kujyana n'impinduka kandi umuntu muri umuziki ni business buri muntu agira uko atwara business yiwe ufite plan yawe business plan yawe nago koko cigayeri yakora management y'umuziki ye ariko muyoboke yabikora ariko crema yabikora ariko abandi nibandi ni ba junior ba giti babikora ye ba kikas nago ariko babikora one kimwe gikonta ni nubushobozi n'amaconnection ikimwe gikonta ni financial capacity y'umuntu ubushobozi mu by'amafaranga connection ariko nanone simpamya ko n'amafaranga aba nahagije ushobora kugira n'amafaranga ariko utazi n'ibyo kuyakoresha tufite ingero z'abagiye bayazana ariko bagashya twahoze tubavuga hanze ya kamera nabwo wenda turana kwivuga ariko kimwe cyo nabona ko kwinjira kwa coach Gayeri muri industry yari umuntu ukenewe rwose ibyo tubishyiro nakadu yari akenewe nibyo akora turabiri kunisi naho kuvuga ngo yafashe Bruce Melody afata na Ere n'abandi baza bafata abandi nitugira ba Bruce Melody nka batanu tukagira ba Ere nka batatu n'abandi baze bafata abandi bareka iby'amatiku bave muri ibyo ngibyo yego ni nkuko Paris Saint-Germain yafashe Neymar Messi yego yafashe nese hakagira n'abaramutse none se reka nkubaze aha tujye muri kadi ya football ko yabafashe yatwaye baro yatwaye Champions League rero umuziki na football n'abandi bafata abandi bahangane bafata abandi bahangane nuza Bruce Melody najya muri America gukorana na Shaggy undi anyura no azane bana boy Claude muri kikasi agende nawe ajya handi ajya muri South Africa ashake mafikizo bigende nese biba bitwaye iki ntacyo bitwaye ni inyungu kuri twebwe ni inyungu itangira ari inyungu ku giti cyabo kuko nibo babibonaho inyungu twebwe bikatugarukira bwanyu ariko ni inyungu ku giti cyabo yego nuko nguko mbibona niyo comment nakora ku kwinjira kwa coach Gayeri muri industry byari ibintu bikenewe kandi turi koganize ngaroreye muri ibi ngibi bakora yego simbivuga nk'umuntu uvuge sinanamutse ndanahura nawe urumva ndimbivuga nk'umuntu ubona ngo tubona gutyo gutyo kandi bya hafi twabwire ko ibindi mu buryo nahinnye mo gato kwa gatanu ku itariki 22 zo ku kwezi turimo kwa 12 gusoza umwaka 2023 twari kumwe mu ihema rya muri Kanki Gallery aho twari tugiye mu gitaramo cya Yago ni igitaramo yakoze amurika album ye Suwejo mu gihe cy'umwaka amaze mu muziki nk'umuhanzi wabigize umwuga ni na Yago atwaye ibihembo bibiri by'umuhanzi ukizamuka muri uyu mwaka Yago uyu mwaka wabereye mwiza cyane mbere yuko ibi gitaramo iki gitaramo kiba hari havuzwe byinshi bigiye bitandukanye bavuga ati biragoranye yuko Yago yabona abantu bitewe no n'izina afite mu muziki ariko biroshye uko washobora kubona abantu bitewe na saga runaka yagiye ibaho muri rusange kugeza ubwo hari nawe namwe bagiye bavuga ati batari bugaragare muri iriya show ndetse na Chris izina we wagomba kuperforminga ntiyagaragara muri kiriya gitaramo muri rusange mu mbone yawe ni igitaramo wabonye gute cya Yago mu kwishimira kumurika album y'umwaka umwe yitwaye ate yamanaje gute stage ziwe kumuhanzi ukizamuka nibiriya cyangwa ari byinshi byaburagamo kugira ngo tuvuge ngo ejo tubaze kwitegura ikiruta iki ngiki kuvuga ku gitaramo cya Yago gahita uba kuri umuhanzi ukizamuka birakomeye kubera ko hari n'abanzi baba superstar batakora stage na show nk'iriye man reka tukinjiremo neza yego hari abantu bakunda ibintu imana ikanabakunda nabyo bikabakunda Yago akunda umuziki kandi nawo uramukunda kandi aranawoze yego cyari igitaramo nuza kureba neza ntaba sponsors benshi cyari gifite mu by'ukuri
Yego numva bari bari babiri bari byose bari babiri. Kwanza ni na nyiri gitaramo yari ya GoTV show nk'iki nka platform yiwe. Yego. Abandi bose bakaza bashamikiraho. Umuntu wiri yakimaraga kubitasaga akakubita inzu bipfunsa akagira gute hepfo no haruguru agakora nuza nkiriya tujye rimwe na rimwe dushyira ibintu by'iki n'iki ku ruhande dushimo wakoze neza bitanga motivation mu gutangira ubwo wenda tutarinjira no mu gitaramo twinjire no muri background y'umuziki wa Yago Yago yatangiye umuziki abamwibuka neza bamuzi mu biganiro byo kuri televiziyo atarajya kujya kuri YouTube. Naranakoranye n'uko. Twaranakoranye yego. Twarakoranye nge bwa mbere menya Yago mu byukuri. Twakoraga kuri televiziyo imwe. Yego. Ariko tudakora ibiganiro bimwe tudakora n'iminsi imwe. Yego. Hari ukuntu njyewe nyikora kuri televiziyo ako n'ubu ntabwo nabiretse nuko ari agapoze gato yanafashemo nakoraga ibiganiro byanjye nkarangiza ibiganiro nkacaho nkataha nkagenda sinanakundaga no kureba televiziyo yego nyuma nza kumva abantu muri groupe bavuga umuntu waje kuri televiziyo twakoreragaho ni guduriki n'ubundi twakoraga bavuga ati hari umupresenter mwiza waje witwa Yago yego nza kugira amatsiko yo kuzareba ikiganiro kiwe yakoraga buri munsi mu masaha ya saa munani njyewe nakoraga ibiganiro byo muri weekend nkatanga na support mu makuru asanzwe nza gufata umwenda biri mbona nyibonaga Yago bwa mbere uburyo yanimaga ibiganiro nahise mbonamo n'umuziki ko yawukora yanimaga ibiganiro akintertaininga akaririmba ukabona harimo vibes z'umuziki mu byukuri narabibonaga tuza kumaze kwibona tuza kugira nk'abantu bakoranaga tuza guhuza turahura turaganira kugira naho twaje kwinjira tukajya dukora mu kiganiro kimwe ibyo byo gukorana birarenga tuba inshuti ibyo gukora kuba inshuti birarenga tuba abavandimwe tuza kubiza kugera igihe ajya ku kindi gitangazamakuru njye nkomeza aho nakoreraga ariko nkakomeza mubona ko ari umuntu ushobora gukora imiziki akagira na connection cyane ama media houses rimwe na rimwe twakoraga ntabwo yabaga ari on the top ya media houses zabaga ugeranyije nuko izindi zabaga zimeze mu byukuri ariko njya nibuka iri umunsi umwe igiye Wike Bender ari on the top yo muri East Africa afite mwana Kampala yaje kuza Kigali Yago yamaze nk'iminsi nk'itatu ashaka Wike Bender ngo azamuzane live mu kiganiro narebye kuraje umwana yakoresheje no kwihinga no kugira gute mita mvuga ko icyo ashobora gushaka cyose azakigera ubwo nari ndimo ninjira ku itangazamakuru rya Yago no kuntu namubonaga mu itangazamakuru turagira mu muziki ibyo yakoraga byose njye narabibonaga nka bya pressia mu byukuri nka bya pressia kandi nkabimubwira kandi nawe arabizi urumva nyine ubwo yari byiza ko tunabwira n'abantu ibyo bakora neza bakabyumva nyine uretse ko atari ngombwa no kwivugira mu biganiro arabizi akomeza gukora ibiganiro gutyo ariko yihiringa akabona n'izo connection yarateguye mu byukuri abantu anekeza ko kuba yarinje mu muziki muri 2023 yari a right time kuri kuko yabiteguye igihe kirekire ava kuri zino media zisanzwe ajya kuri YouTube naho abikora neza nawahakana ko simbizi ngewe uko mbibona sinzi uko kandi wabibona ariko reka nivuge ngewe hari nk'imyaka ibiri Yago yamaze on the top ya YouTube muri kintu gihe anatangana challenge cyane cyane nk'imyaka ibiri myiza cyane cyane yo muri COVID yego yayimaze aridinze kuri izi YouTube ariwe uyobora ibiganiro bya YouTube neza ibyo tujye tunabishima nabyo byari bihari icyo gihe nabwo yari agitegura imiziki aza kugira gutya ahitamo kwinjira mu muziki ari mu ntangiriro z'uyu mwaka abazanye su wejo akora iriya ndirimbo murayikunda natwe turayikunda ari indirimbo nziza yego pe ahantu ubona ko umuntu ari n'umuhanga kwanza gutangira n'indirimbo nk'iriya yego men reka nkubwira Janvier nta bahanzi uzi ashobora gukora nk'indirimbo nka zirindwi cyangwa umunani yarabuzemo breakthrough n'imwe yego none uzi kugira indirimbo ya mbere gahita iba breakthrough uzi ukuntu biba ari amahirwe byari amahirwe kuri Yago ariko bikaba no kwa kundi kwihiringa ko no gukora cyane hari ingero z'abahanzi tutavugira hano umaze gukora nk'indirimbo nk'umunani ataragira breakthrough ariko Yago indirimbo ya mbere yari breakthrough ihita imushyira ku rwanda rw'umuziki cya bindi by'abanyarwanda n'ibiki tutamenya byacu by'abanyarwanda bamwe namwe bamwe bakomeza gupinga abaranga akaririmba bakanga akagerageza bakanga ubwo ariko hari n'abantu icyo nabonye cyo hari n'umuntu uvuga ngo puh
nk'indirimbo ye ntabwo ari nziza atandayumvise yagendeyemo exactly yego kubera ko yagiye kuri Twitter agasanga abandi bavuze akavuga atekano icyo kiganiro nyonge mbigenderaho gutya bamwe bari n'abantu b'inshuti za hafi zatwe abaduca intege n'abantu batuzi tubana nibo aba agusekera imbere inyuma arimo gushinga icyuma inshuti zacu ibyo byo ni ubuzima busanzwe turaba birazwi n'umwetsiko n'umuziki n'umuzima ni ibisanzwe arakora batagiye kumurika album abantu bati hari n'uwakoze imyaka 10 ngo utaramurika album abantu bose batsaga ngo bateze biriya bintu bamuteza album yego harayikora haza amagambo ameze nka kuri muri saga zabaye mbere yuko murika album ntago ngiyewe nkanje kugite cyanjye yego nayago nago twarabiganiriye ko nago twabiganiriye cyane ngiyewe nkanje kugite cyanjye zirasaga zabanjira album ntago nzifata nka part ya promotion ya launch yari yahubwo bibanza ari ibintu byari gukubita hasi ntago yari part ya promotion baba babigize gutya habahaje ama space ibiki byose case after case hakaze ibindi hari ibintu bijya bigira binsetsa yago ndamuzi twarabanye twarakeneye n'umupira twarabanye cyane iyo umuntu avuga ngo nkayago anywa biriya bintu byo baba bavuga tuvuge nk'urumogi ngiye yago muzi cyangwa uko muzi kandi turaze uretse n'urumogi nta n'inzoga nta n'inzoga nta n'inzoga nywera amata rero abantu b'abanyarwanda cyangwa abakurikira zino social media nibo bafite uburyo bwo gucagura mu by'ukuri iyo umuntu hari ibintu biba biri personal iyo umuntu agushyizeho urumogi akagushyiraho ngo kugambanira umuntu yego ibyo ni ibintu bibiri birenze biramutse bitashobora gushyira mu biganiro biramutse bigiye no mu makesi bifite ukuntu bifite n'ibihano bikomeye cyane rero niyo mera mvuga ngo abashaka kuvuga ngo yari part of promotion ya launch ye it was not ntabwo byari byo byari gukubita hasi no kurangira ariko hari igihe imana iba yarisigiye umuntu ikunda n'umuntu cyangwa se ari ibiki igitaramo ubwo twinjiye mu gitaramo turimo turinjiramo nyine twari tubanje kureba agasaga kabanjije igitaramo yego igitaramo kiba kiraje mu gutangira nanjye nageze ngira amakobo mu gutangira wabonaga ko ari ibintu bishobora kuza kugorana haragaragaraga nahageze kare nahageze mu masaha ya saa mbiri mbona nta vibe zari nta muvumo ihari umuvandimwe Jean taramubwira ati ngwino nkugurire agafanta hano hakurya mba ndatsimbutse ariko nsiga nta mbona ntazi mudu nanjye ubwo butangira kunyicamo kuko ntago mba nifuza ngiye nifuza ko ingufu umuntu wese yashoye mu bintu bye aba agomba kubona umusaruro tureke ntago n'undi wese niba warafashe ingufu ugashora muri iyi cano n'ibyo byose umusaruro ugomba kuza uko nagize makoba niko nagira nako akundi muntu bashoye ingufu zose ingufu zigomba guherekezwa n'umusaruro ndagenda nzakongera ngaruka nko mu masaha atatu mbona abantu batangiye kuza aho abantu bakagenda binjira nageze aho ndavuga ariko ubu ngubu abantu barimo barinjira bishyuye cyangwa yari igiye gufropinga barekura abantu ngenda njya kwikatisha ahantu bagurishaga amatike mbona hari umurongo w'abantu bari kugura amatike ndimo ndavuga bya bintu imana ibirimo nabonye abantu batangiye kwinjira muri sale ndavuga banza barekuyemo abantu ngo binjire ubwo tuzi ibitaramo abantu bajya bavuga ngo hari igihe bijya gupfa ngo bakazana abamotari bavuze bano bantu bari kuvayo nikoza hanze mbona imirongo yatonze abantu barimo baragurisha amatike n'ibiki byose barasikaninga sekirite yabonye akazi mpita mvuga birimo imana yabigiyemo show biratangiye ibintu abahanzi babajeho buri muhanzi uwo ari we wese tujye dukunda ibintu byo gusapotingana tunenge n'abadasapotinga bagenzi babo ubu buzima tubamo nta muntu wigira hakenewe sapoti mu buryo bumwe cyangwa se ubundi yego kubona ubwo nk'umuntu nk'izina rikomeye ryari ririmo hariya mu gitaramo cya yago tuvuge nkande buriya nkarine Gahongayire yego ni umumama arakuze mu muziki ni umuntu ufite brand afite kubona nkarine Gahongayire yigomwe akaza yabanye ya yago no muri testing no gutetse sound n'ibyose yabaga hari yaragiraga tujye dushima bakoze neza n'abatakoze tubanenge nibyo mpamvu mvuga ngo umuntu wese wagiye hariya ubwo niyo ari negamwe twari tuvuze ariko ntabwo twabura kuvuga nk'abantu nka ba DJ ya Phil Peter yego ntabwo ari ibintu biba byoroshye mpamvu niko n'umuntu na DJ akaba na MC uzi ngufu bitwara yego ntabwo biba byoroshye urumva haba harimo support akajya gute abahanzi baraza
ntago ndi bujye kumanza kuri umwe ndi turareba kuri yago wenda ayagwaza kugira ku rubyiniro yateguye ababyinnyi yateguye entertainment neza neza yego ijwi ryirira soko karyumva n'umuhanzi umuhanzi n'ikisa no kuririmba kumva ibyo aririmba hararirimba kabyumva nta abajya gavuga ngo ashyiramo amahoto tune ngo nibiki byose ngo ijwi rirabura yago ni yaririmbye isaha n'iminota 20 igice cy'ambere n'ikindi yagahurimo isaha n'iminota 20 iri yarimbye afa amasaha 3 ijwi rikiri ryarindi n'ese umuntu aba ari umuhanzi n'ese ikindi abantu bagira ngo n'iki aba ari umuhanzi uburyo stage yari iteguye management wenda n'utwaje mu ducya twatayimo ariko ibyo byose ntabwo ari ne wabishinga biba ari ibintu bikomeye mu byukuri ababyinnyi kwita entertaining kuzana wa mwa wa mugabo ajya afasha we inyogoye n'umugore we n'umugore n'abana bagasirimba stage bagasirimba none se reka nkwaze janvier entertainment ni iki entertainment se biriya hari umuntu wigeze aba board kubera uko stage yari imeze habwo nge numvaga numvaga ira stage yakoze ya mbere ariyo yari guherutsaho noneho ni ya nyuma nayo ampaye garutse noneho yinumva niyo yari guherutsaho ni kwa kundi nyine uba waryohewe nyine nibyo niko bigenda nyine ariko ibice byose yagarutse kuri stage wabonaga ko ari ibintu biteguye iyo ugiye muri show nka ziriya uba ure ushaka kuba entertained yego ntube board ibibazo wari ufite mu rugo mu kazi mu buzima busanzwe ukabisigana nekeza ko abantu baje hariya ntago bicuje kandi nekeza ko niba atarimo kwigiza nkana udashaka kwemera ntago ashobora kwemera ariko niba ari uwapinga akaba yaje mu gitaramo yakagombye kuba afata a respect akayishyira ku izina nka yago tureke iby'itangazamakuru nk'umuziki wenda yapruvinze abantu ko nabyo yabikora uwo dutaga nashyira izo dute hirya kandi tujye tureka guhora dutega abantu iminsi uko yakoze biriya it was the first experience ngenda muza hope ko na next time yakora n'ibirenze biriya my brother yago aho uri hose I will always support you kabisa kuko cyangwa se n'undi wari wese yego I will always support what is right and I will not support what is not right. Urumva? Nuko nguko nabonye iri stage nuko nabibonye utundi nutwaciyemo twa management tutashobora kwa avoiding ariko sakamusenzo ashobora kwa avoiding. Yego. Ubwo twavuga nka zimwe zabaye ku bavandimwe b'i Burundi nibyo twavugaho. Yego. Yego. Mu buryo burambuye wenda ndinjira mu karo. Ntakibazo. Kandi muri binjiye muri detail noneho. Yego. Abahanzi bari batumiwe kubw'amasaha make yari ahari bagombaga gukora ibigiye bitandukanye cyane cyane n'ubundi muri stage zabo bagombaga gukora Double J ageze stage ni umuntu wishimikira n'abanyarwanda nge ntago nari nzi ko Double J afite igikundiro kingana kuri no mu gihugu cy'u Rwanda mu muziki wiwe akora performance ye indirimbo ze zirarangira ageraho ashyiramo akapera ubwo se nka akapera ndabyuka yarageze ku bisusu nibwo Philippita azamuye indirimbo suwejo abantu benshi bararakara nanjye ndimo igihande kinini cyari kinyengereye kigeraho ngaho kibuinga Philippita uri kuri stage warukoze ibintu bitari byo mu nyuma gatonya nabwo nibwo yakurikiranye na Kiriku Akil wiwabo Philippita ashonga indirimbo ya Kiriku amanuka ajya backstage asigumanze kuri stage ibintu bitashimishije Kiriku abe na gatoya ati ni gute umuntu amvugiriza umuziki akansiga ingana gutya arababara cyane kugeza ko Philippita aje gubaciringe bamuha ikiganza undi nawe akamenya ko yagize uburaka rukomeye cyane imyitwarire yagaragaye nkidahwitse kuri stage ya Philippita mu mbone yawe ubona byaratewe n'iki hari uwavuze ngo yaragamije kwangiza ibyayago ati ntabwo bikoreye abarundi ahubwo bikoreye yako ari genja ntekereza na analyse z'abantu noneho nibaza uburyo none se umuntu yaba afite gahunda yo kwangiza ibintu byawe akitangisha ingufu zingana kuriya agakoresha ingufu zingana kuriya none se reka nkubaze ntago tutaciye ku ruhande nta kintu Philippita yari afite cyo kwangiza kuri show ya yago sibyo yabaye DJ aba MC yego ari entertaining urumva kuvuga ngo yari agamije kwangiza na buri mu ma weekend yariyo yose abafite ibiraka byo yari kujyamo yari kubijyamo so ni nk'akagira abantu bafata nkenge gukoresha ijambo rikomeye mvuge ngo biba ari ibintu biri nonsense ariko umuntu uvuga ngo aragamije kwangiza hari ahari arimo icyo twakwita ubuvandimwe n'ubushuti nonese ubu yaba yaraje kwangiza ikimwe mu cyabaye cyo uko nabibonye uko njye nabigize
nani kosa nshobora gushyira kuri Filipita kubera ko one imwe muri kese yabaye uko nabikurikiranye kuko nge navuye maze kumenya utudetaye dukeya uko nabibonye habayeho bari abantu b'i Burundi baje kuri stage batana basaga nka bari bukore playback byaragaragaraga ntago yari rayivu baza batateguye indirimbo zabo ntago bari bateguye indirimbo zo bari bu performing haza kuza umuntu w'umutipe wabanjije kuza uriya wabanje kuri stage double J ni waje yego ahaza kuza umuntu asankuje asanga kuri table ya Philip asanga Philip ta kuri table ye amusaba ko babanza gushaka indirimbo no kudownloadinga no kugira gute unarambaye kigofero cy'umweru yego sinzi naga ari muri manager yabari abarundi kubera ko niba abantu bahora hafi y'abahanzi biriya bintu ni ibintu yakagombye ko yarakoze kare kuko habaye umwanya mwinshi wo gutegura mu byukuri uri kuri pressure yo kutaba yo kudatuma audience iba board kubera kuri MC uri gutanga imiziki sibyo uni washinzwe place ni washinzwe vibe ziyo ziriya sare yose sibyo umuntu undi muntu araza kongera akandi kazi ko kumushakira za ndirimbo sibyo kudownloadinga internet n'ibiki byose hanyuma subwo Philip tari kwicama ibice bingahe mu byukuri yari kubigenza gute icyo vuga ngo yashaka kwangiriza yago ishoye ama 100% ku byo bintu nta nubwo Filipita yanabije hanyuma se bikamumarira iki akabigirira iki hanyuma se yabikora ira support yose ari yatanze nese wakora ibintu byiza ukabisoza nabi ntago ariko yabikora urumva icyo ngicyo ntago ariko sinekeza ko ariko cyari kigamijwe ubwo habaye ko nitwatuntu tubaho mu gitaramo kandi nanone abantu nibakadramatize ibintu abantu bafashe biriya bintu babigira nk'ikintu cy'igihugu ku gihugu ngo umuziki w'u Rwanda n'uwo Burundi yego biriya biba byabaye kuri WJ bikaba wa undi ninde kiriku bikaba kuri yago kuri Filipita bikaba kuri yago na Filipita yego ntago bikura ntago bihita bigeneraliza ngo ni umuziki w'u Rwanda urumva abarundi barakaye cyane abarundi barabirakariyemo cyane ngo abahanzi atazibeshya naze inanga ngo abanyarwanda baza nakurikiranye ibiganiro by'u Burundi n'ama comment yabo kuri social media barabijenerarije nibabifate nk'ikibazo kiri hagati y'abariya abantu na Filipita cyangwa se n'ikibazo cyabaye muri show ya Yago kitari n'ikibazo kirenze ariko nabo banemere ko abahanzi babo hari ukuntu batabiteguye neza mu byukuri reka uretse ko wenda we bitagira uri DJ w'igitaramo ukaba MC wacyo ushobora kubijera amasaha angahe mu byukuri abantu kuki narenze iminota 30 nayo yaba ari myinshi tubanze dushyire some respect and appreciation kuri Filipita yego hanyuma ibindi byose by'ibyo ngo ibyo bitunze tundi to byo kujya gute ngo yagize ikibazo kiniki ngo nakanaka ngo ku gitaramo cye oya mu manzi nga double J kuri stage kuriya sivo nabo yaga ni kintu gifatika yigeze gukora ku manzi nga double J gukora kuri stage umukujemo indirimbo yundi mu gukora mu manzi nga double J wari wabaye MC oya nkaguramo MC se bivuze iki MC abashinzwe time management oye ni master of ceremony ariko ushinzwe time management ngende MC ndabizi yego ubusabwa ukubara buri segonda ryose ngo gukura umuntu nka WJ kuri stage kuriya n'utari WJ ibyo Filipita yakoze n'undi mu MC wese uri profession wahawe agenda ya show uri profession niko yabigenze basi siyo bizimya mikrofone y'akarimba ntiyumvikane tukabesha kare ikibazo cya sound ubwo ni uburyo bumwe none se hari uburyo bwagenwe ko ariko bigomba kugenda ubwo ni uburyo bumwe bwagira simbona nka respect ndabanza ndebe amasaha yari yakoze sibyo yari yakoze kandi ndebe murebe kwanza mbanze murebe nk'umuntu ndeke kumureba nk'umuntu waba ari perfect nago navuga ngo wenda yari 100% perfect ko ni umuntu ariko sha kuba DJ ukabana MC w'igitaramo sha ukavuga ko wasoza ibyo mutagizemo agakusa gatoya ubwo ntago waba uri umuntu niba ari nako yakoze twareba ibyiza byinshi yakoze mu kuyobora kiriya gitaramo iri album launch yasuwe ejo nibyo twareba kuki se twita ku dutoya tutagenze neza ko ari two tuba ari dukeye mwese ubu nta bindi
si ya hostinze event neza igiye kinini nyuma yaho nyuma yaho anita agendeye nago Philip yateka inzo over akabikora neza agakora time management stage management neza cyane agasa nkaho byose bitwari hamwe kandi akabikora hanyuma se ubwo tundi dutoya tuba twabaye tutafata n'amasegonda kuko cyari twabantu bibandaho reka tujye tuba abantu mu bintu byinshi byabaye nitukagenda tugenda tugiye kurebamo ka kandi katoya kabaye ibintu ijana byabaye ngo ujye gushaka gupikingamo akabika kuki wirengagize reba ibyiza utwo dutoya tuburiremo ariko wabanje kurebamo ibyiza nge niko mba numva ibintu byagenda reka ibyiza ari byo niyo byaba ibyiza ari byo bikeye ngewe ndi muri side iri positive ni ibyiza byaba ari byo bikeye gendana n'ibyiza ariko ibibi nabyigiye kizabikosora kibigira ibyiza niko mba numva ariko naga abantu duteye kimwe naga abantu bose ameza kimwe hari umuntu uza hariya target ye ari ukuza kureba ibitagenze tuvuge yago yakwihiringa gasimbuka karirimba ijwi rikagira gute akaba yavuga ngo wenda ngo imyenda ngo tangwe ingofero cyangwa iki byose akaba yavuga ngo inkweto akaba yavuga ngo iki hari abantu bahora bari muri kote yo gushaka ikintu kitari cyiza ariko ngiye numva abantu ahubwo bahora muri kote yo gushaka icyiza none icyiza kikamira ikibi ni utubi muri cya gitaramo cyaya guko nakibonye ntabwo habura mutuntu nk'abantu nyine haba ariyo kuri side ya Philip cyangwa se no kuri management yose muri rusange ariko ngiye icyo mbona nuko nka 99% kw'ijana byari byiza cyane injiza ari myiza cyane ibindi bitandukanye byiza cyane mu magambo make bivuze ko abantu twari turi abanyarwanda twari turi kuri event tutabane Philip kuko twamuteye imijugujugu nge nari mara ariko namijugujugu namuteye wihute kubera iki nuko numva akazi yakoraga ndi kumva akazi Philip yakoraga ko kuba DJ akaba na MC nkakumva neza noneho wowe uje ukamutera imijugujugu wakunshyira muri kuri ra meza abahagazeho akagoreza inama kwa kuvuga ngo kipinga bize bano bantu iminota itanu ngo ndebe ntago nabishobora ntago insiwe n'abantu ntago abo bamutera imijugujugu bamugaya ntago bazi ziranywe tazabahagazemo ntago babizi ntago babi amase uramugaya ngo yabikoze nabi wowe wabikoze ngo tubirebereho kuki se ari we bahamagaye none kuki Excuse me kuki ari we wari uri hariya kuki utagiye ngo ubikore kutagiye ngo ufate ira tantebo ufate nira mikoro ubashe gukipinga bizora wabonaga ko none reka nkubwire ubwo ndi kukubwira nyine nanjye nk'umuntu ujya uhostinga ibitaramo bimwe na bimwe uzi none no kuyobora igitaramo kirimo retari y'amasanga na kuriya urashaka umuhanzi ukamubura urashaka umuhanzi ukabona ntari tayari ubwo umuhanzi ugiye kontroduiza hari akan Kigali ashaka kuba ari nko gusoma nk'akantu nk'ikanombe urumva icyo kibazo ugira nacyo one uraraninga out of time man simbiza abamutera imijugujugu abatera imijugujugu ku Philip Peter ntago bazi akazi kaba ntago ntago bazi kuba muri zirankweto zahere zo kuba DJ ukabona MC cyarimwe w'igitaramo niba baramutse babigiyemo bazabyumva abo reka tubihorere kuko barakomentinga kubera ko bagomba gukomentinga hari iyo umuntu hari abantu umuntu ugasanga umuntu arashaka kuvuga kubera ko ashaka kuvuga ntago ashaka kuvuga kubera ko afite ikintu cyo kuvuga oya kubera ko ashaka kuvuga akavuga apana kubera ko afite ikintu cyo kuvuga birimo birumvikana so abantu nko ngo rero babaho rero njyewe I do appreciate much respect and appreciation kubyo yakoze narabikunze ntacyo mvuye bibyabaye ni ibiba nk'ibisanzwe yego Chris Easy yari kuri line up yabagomba kurimba mu gitaramo cya Yago n'abantu batigeze bishyurwa nayo nk'uko yagiye bitangaza yaba muri press conference ndetse no mu kiganiro twagiranye amaze kuririmba muri rusange Chris Easy nigeze aboneka mu gitaramo Yago yari bisobanuye ukuntu management yamubwiye ko ngo atari buboneke nawe ati nari nzi ko ari byo bivugiraga anatwumvisha video Chris Easy arimo gutumira abantu kuza mu gitaramo cya Yago ku itariki 23 kwa gatandatu 2023 mu gihe cy'igitaramo cyagombaga kuba ku itariki 22 ari kwa gatanu nk'uko byagenze n'ubundi muri rusange Chris Easy bavuze yuko arwaye nk'uko nabonye muri chat Junior yandikiranye na Dumba ndetse na statement yahaye ikinyamakuru rya kadomo.com anavuga yuko Chris Easy ari mu bitaro ku itariki 22 ngo wa Chris Easy ari mu bitaro ku itariki 23 Chris Easy agaragara mu kwe bwa The Ben ameze neza afata na microphone araririmba bisigwe iki Steve
bisobanuye kubeshya n'uburyarya. Sinzi niba ari ikintu ushaka ko ndenzaho. Okay. Ndabona ushaka ko njya muri leta, ariko icyo bisobanuye tutajya mu byinshi. Bisobanuye kimwe, gisobanuye kubeshya, kandi kubeshya nicyo ni ikintu kibi kigasobanura uburyarya. Tugaretse kugira icyo kuvuga ngo basohoye press release ngo yari arwaye, ingingo bibatsagaho cyane ngo habayeho kuba communication, kutaganira neza, ngo habaho kurwara, urumva ngo yari yeditinga ngabyuka umutwe uri kumurya. Nidusubira inyuma ngo bategereza ko akiri uwo munsi. Oya, ntabwo mbizi, ariko ntabwo nabyemeza ko yararwaye, kubera ko ni reka bibe a piece of advice kuri management ya Crisis na Crisis ubwe. Reka buri gihe excuse igireka kuba kurwara, kuko si ubwambere atanze excuse yo kurwara muri disappointment bakoze. Sinzi niba ugibuka neza, hari ikindi gitaramo bigeze gutegura bakonfirmye cyari i Musanze, ntiyabonekayo. Uribuka ko icyo gihe byakomeye byagiye no mu nkiko n'ibiki byose, no guhimba impapuro zo kwa muganga, urabyibuka ko iyo kesi yabayeho. Rega mujye mukurikirana utuntu n'utwo mumenye uko byanarangiye, kubera ko iyo kesi yarabaye. Bari bafite, ubwo ndagira ngo mwereke ko atari ubwa mbere, bari bafite igitaramo cy'umuntu wabatumiye aranabishyura i Musanze, ntibajyayo. Babonye bikomeye bahimba ko yari arwaye. Krisizi ko ari umusore arwara iki, ahora arwaye iki? Katajya mu bihe. Nibyo narinjye. Krisizi arwara iki? Ni umurwayi w'iyihe ndwara? Buri gihe ngo excuse igihe ari indwara. Krisizi ntabwo ari umurwayi, ni umusore, ni umwana muto, ni umujeni. Niba akajya ahora bamwaturaho indwara rwose, n'ukwayago ntabwo yari arwaye, kuko ntabwo waba uri mu bitaro kwa gatanu, kwa gatandatu ujye kwa Ben unaririmbe. Icyo bisobanuye rero, tureke kubeshya n'uburyarya. Bisobanuye n'ikintu cyo kudasapotingana. Yego. Kimwe ntekereza isomo abantu bakagombye kuba bigira nko mu buzima, niyo wemereye guhereza umuntu support, yaba yakwishyuye cyangwa atakwishyuye, sibyo? Provide your support. Niba utanabishoboye, iga kuvuga no without explanation, udashyize ibindi bisobanuro. Kubera ko iyo uvuga ngo yangu urabona, cyangwa ugatanga empty promises ku muntu, uradesova mu by'ukuri. Krisizi na management ye ntabwo ari ibintu byabatunguye, bari babizi ko batazaririmba kwa Yagope. Kandi hari igihe baba batekereza ko bahemukiye uwateguye igitaramo, nabo bihemukiye n'abafana babo. Kwemera ukajya kuri afishe y'igitaramo ukamaraho hafi ukwezi ubizi ko ibyo utazabijyamo, sha uba ubutumye turi gucishamo tukubona ukundi kuntu. None se ubu baje siko twavuze ari negongayire ufasha amazina ya balancing ari negongayire na Krisizi, ninde wapeza undi mu by'ukuri? Nurucabana. Nuvuga ngo niba ari negongayire ari i Kigali, Krisizi aracyari nk'ihuye azi Kigali, avuye nk'irusizi kandi agenda n'amaguru, kandi agenda turimo turabalancing. Ntabwo ryari ryo zina, ntabwo ryo ryari zina riri on the top y'abari kuri liste ya Iranoza. Yego. Niyo no kugira gutyo ntabwo byari bikenewe. Ntabwo byari bikenewe, kubera ko at the end of the day njyewe nkanjye ndivugira kandi harabo tuhurijeho. Hari abantu twaryohewe n'igitaramo tutanibutse ko atana performance, kubera ko naryohewe, ntari ngawe ngo ndyoherwa na Yago, ndyoherwa na Niyo Bosco, a very nice performance, urumva? Ibyo byose bari turyohera. Yego. Cyane rwose, urumva? Rero nicyo nagaruka, tuve no muri showbiz yo kubeshyanya n'ibiki no mu buzima busanzwe, cyangwa se ariko muri showbiz no biba cyane, ugasanga umuntu arahora agupendingisha. Niba udashoboye ku providing a support someone, at least say no ako kanya. Udakuheza umuntu mu guhora ategereza kuvuga ngo ntabwo bishyuwe. Ntabwo buri ngombwa ko abantu bose dufasha bagomba ko hari icyo baduhaye. Ntabwo natwe tugiraho dukina, ntabwo buri gihe igiciro cya support kingana n'ikiguzi runaka mu by'amafaranga. Oya, hari igihe usanga hakeneye ibindi birenze ibyo ngibyo, n'abandi baraje n'icyo kiguzi ntacyabonetse, urumva? So tudatinze ku cya Krisizi, tuhereye ku byo uhereye uvuga kuri press release n'ibyo batangaje, harimo ibintu bahora basubiramo kandi bizatuma abantu babonamo nk'ababeshyi cyangwa abanyabinyoma byo guhora basobanura ngo umuntu yarwaye cyangwa abaye iki n'iki.
muri public relation cyangwa se mu guseringa brandi yego buraha bahabaye imikino cyarere gikomeye nuko abantu batabizi sinzi ariko barabizi kuko abantu bajya muri business bafite business plan yabyo ariko in terms of brand promotion haba habayemo cyangwa se mu bijyanye na public relation haba habayemo dega cyangwa se haba habayemo erreur ikomeye ku rwego rutabaho ubadesobye abakiriya bawe ariko bafana ukadesova abatera nkunga ba prospecting aga ibindi bintu ariko nanone cyo mubwira cyo wowe yase wekanye the true you uri wowe ubwawe buriya niba ari ya nyine sinzi niba ari crisis cyangwa ari management ye ariko buriya nibo bari ya nyine ni kuriya n'ubutaha bishobora kongera kuba bakagombye kuba bigira mu makosa amwe namwe kubera ko nakweretse urugero rwo batarubwambere bubaye experience ni cyase experience it's running from the experience from the mistake we do niba byarabaye ntago twabyibagirega aka kandi muri iki gakagano karaza kwibutsa ntago twabyibagiye tuba twibuka kandi na internet nibagirwa ntago twabyibaye bo bashaka kuba barasoye nk'ira press release cyangwa gatanga zira bira bisobanuro bazi ko abantu batibuka ko bigeze byigeze kubaho ntago ikintu kiba rimwe kabiri kisubiranamo icyo gihe kiba cyabaye ubushake hakagarukamo ukubeshya n'uburyarya which is not good yego ku ubwo ni kuri Chris Easy ko byagiye bigenda na ziyu yawe ni yo ngiyo cyangwa uri wese ni cyo kitashimishije abantu kwari turi muri kirya gitaramo muri rusange yego kuzana mama we na papa we muri stage ubwo ni umuryango akomokaho akabuzana kuri stage umuryango bigaragara ko ari kuru cyane kuri wo nawe uri kuru cyane kuri we geste nkiriya isobanuye iki Steve isobanuye igitaramo cyose isobanuye iki isobanuye buri kimwe cyose kuzana mama we na papa wawe n'abandi bantu ikimwe mu bintu amahirwe ubuzima cyangwa se bishobora gutanga ni ukugira ababyeyi none ukabasha kugera kuri success ukibafite imana igiturindira ababyeyi sibyo tuzabashe kugera aho tugera bagihari kugira ngo babashe kuba part y'iyo success none se ikindi kintu wakora nka kiriya cyiza kitarimo ababyeyi bawe cyaba ari iki cyaba kimaze iki se ushobora gushimisha miliyoni z'abanyarwanda ariko utashimishije ababyeyi bawe se ubwo sinzi n'icyo wabushimisha rero ibyo yago yakoze it's a very good thing ndanishima n'icyo kintu umuntu wese yabakwiye kugenera nta kintu kiryoha mu buzima nko kugera kuri success ukayigeraho ugifite ababyeyi bakaba part of it bakaba witnessing bakabyibonera ikintu yakoze ni cyiza cyane iyo hari abantu bamara kwamamara bakagira shame ya background yaho bakomoka yego ubuzima tuba dufite aho dukomoka wese mu miryango yego ahuva ni wowe uhazi ku giti cyawe nanjye mva niwo mazi hari abantu bageze i Kigali babyamamariramo baca ukubiri na background yabo umuntu kimwe mu bintu bigira umuntu ni background yawe yo ukomoka ntabwo ushobora kwitandukanya n'aho ukomoka wabyescapinga wabyignoringa ariko biragukurikira ntabwo ushobora kwitandukanya n'inkomoko yawe ubwo ndavuga background y'ubuzima wabayemo kugira ugeze kuri success cyangwa ku byo ugezeho byose iyo uri umuntu usubiza agati mimero ukagira ubwenge urakomeza ukaharekonesa yago gusubira tabagwe tabagwe urahaza ariko ntabwo ndagerayo tabagwe ni umurenge umwe mu mirenge ya Nyagatare njye ndahazi Nyagatare rwose ni Nyagatare iyo uri tabagwe ubureba Uganda nk'uko ntureba hakurya ari akwirebera uri kureba uriya musozi wo kwirebera ni ko ubureba Uganda iyo uri tabagwe network azawufatiza Uganda yego iyo uri tabagwe icyoroha ni ukurema isoko rya Uganda kurusha kurema iryo mu Rwanda ubwo nimba ndagira ngo ubanze umva hano yakuye bari abantu cyangwa hano yavuye nawe najya bango from Tabagwe to Kigali mujye mubyumva ndimo ndagushushanyiriza abantu mwumvishe Tabagwe nimwashaka kuhakurikira reka makubwire ngiye wuhazi noneho ntabwo ariho mba ariko ndahazi nabwiye ngo iyo uri Tabagwe ubureba Uganda nko kuntu tureba arakwirebera iyo uri Tabagwe icyoroshye ni uko warema isoko rya Uganda kurusha kurema iryo mu Rwanda iyo uri tabagwe icyoroshye nuko network yaho ni inyinshi ihaziramo amarizo ya Uganda iyo uri tabagwe icyakora nuko akwiyumvira radio za Uganda kurusha gufata izo mu Rwanda aho niho hantu yaguye kwiye bari ababyeyi barabazana bazana i Kigali abazana mu gitaramo
none sare ikintu cyashimisha umubyeyi kirenze kiriya ntekeza ko umubyeyi wese yakwishimira kubona umwana we abona urukundo agera ku bintu gira nkariye yego ari bo barishimye na yego yarishimye sibyo yego Imana izaduhe gushimisha ababyeyi bacu twese mu byukuri kuko nicyo kintu cyiza umuntu ashaka gukora mu buzima hanyuma isomo umuntu aba nakwiye gukuramo ubwo ni nk'isomo wenda reka tube proud yaho tuva mama hari ibyo turi byo hano I Kigali turaza tugakatakata ukava muri club imwe ya Kibagaba ukajya ya Kicukiro cyangwa ukajya ya Kimihurura ariko there is where we come from and it makes us we are where we are coming from so ubwo muri make icyo bivuze ni umugisha w'ababyeyi ugera kuri yago bikaba n'ishema ry'ababyeyi riva kuri yago nk'iterambere agezeho rikajya ku babyeyi iba ari success ikomeye mu buzima ikintu yago yakoze cyangwa se ikintu nkakira it's a kind of big success mu buzima umuntu yakwifuriza uwo ari we wese akunda muri makeya yego imiterere ya yago ni umugabo udaheza niyo mvugo dukoresha twe abiyi minsi cyangwa se utajya urya indimi uvugiraho ibintu bigiye bitandukanye cyane uko wabibona bamwe nawe bati iyo style gukora inanga bizakugora izakurangiza ni kubibona nawe none se reka mubwire utweze ko tugira uko dutera uburyarya niko bukora muri showbiz ababizanye mu buryarya buri ase babirambiramo ra erega hari umuntu utuba turiwe hanzu maze imyaka myinshi aruma huho iyo arumya huho hose ni buri arabifiringa ngiye nkunda umuntu uwe muriwe nyine yagukomeze ni kuriye araza kuri space agasanga ahiye bamushinjije amada nk'igihumbi bamushinjije ibintu bitabaho akavugisha kuri kuri aho ngaho ibintu bigahita bihosha abavugaga bakabura ayo bacira nayo bamira yego hanyuma se turamutse twize kuvugisha kuri ukavuga what is coming from your heart ibiva ku mutima wawe twereke kuvuga ibiva ku rurimi yego hari ibiva ku rurimi ukabivuga utabimininga akaba nibiva mu mutima ubwo yago ari mu bavuga ibivuye ku mutima rero abantu nkabo rero baba bake ariko baba abantu beza nkuko nakubwiye nziranye na yago guhera za 2015 yinjira mu itangazamakuru nibwo muzi ubwo imyaka igiye kuba nk'umunani cyangwa icyenda iyo karakteri mumubona mukabona wenda itazatuma akomeza kuguma kuri top y'iyi showbiz cyangwa ibiki byose njyewe mbona ahubwo ariyo yamufashije kubera ko kuba wewe wanyawe ntugire uburyarya asa uburyarya n'ubwiki ubwo hari abantu uramuke ukaramuka kangahe se none se ubu ngubu abara twavuga aba Chris na management yo kwa gatandatu baramutse neza erega reka ngo ntakubara cyabigoye ikintu kibi cy'uburyarya no kubeshya bigusofa kanya gatoya ariko ntago bigusofa for a long time ntago baramutse neza mu ijoro mu gitondo cyo kwa gatandatu bamaze kubona ibyaramutse biri hariye ariko icyo ni ikibi cy'uburyarya no kubeshya icyiza cyo kuba umunyakuri no kuba wowe iyo wavugishije ukuri ntabwo bisaba guhora wibuka ibyo wavuze kubera ko ukuri nta muntu ugusubirishamo ngo wavuze gute ngo wavuze oya iyo wavuze ukuri ntabwo bigusaba guhora wibuka ariko iyo uzi ko wabeshye uhora wigengesera ngo ntazanyuranye navuze ibingibi kuri 525 ntazajya kuri 3D ntavuga ibindi ugahora wigengesera hakazaba umunsi umusovu niko nanjye kuvuga ibintu bikomeye ariko reka duhere ko kagira ko nabonye ejo bundi umuntu yaje kuri izi social media zanyu nize cyano abemeza ko ako ntago biruze ko ari ako se niba personal cyane zanyu ataka nge ko ntawo njya murira na bino bintu niyo yataka nayo na ato nani cyo bintu twereka bigenda uko byakagenda kuri your space nakurikiye umuntu yabayeho mu biganiro atanga ko nta mubyeyi agira ibiki byose nta mani ibiki byose nta mubyeyi ibiki byose yakuriye ku mihanda nta babyeyi yamenye urumva muri space kwa kundi cyaki kibi cyo kubeshya yibagirwa ko ibyo bintu tuba tukibyibuka twebwe iyo wabeshye ugasobwa n'uyu kuko wabeshye uwinyuraguramo muri space araza aravuga ngo hari abantu babana na mama wanjye urimo urakurura ariko uramwibuka yego hari abantu yaje none se ubwo uwo muntu si wumva ikibi cyo kubeshya
ndabyo kubeshya ni bigusabora iyo bisobwa gatoya abantu bari kunyuzamo ati nakuriye ku mihanda nta muryango ngize mu muryango araneye na mama simunzi byose nyuma y'igihe gitoya yibwe kuko atibukaga ariko twebwe turibuka na internet njye yibagirwa ati hari abantu babana na mama wanje mama we avuye he ako kanya bajye basubira nungiye ba reka tujye bitaba detaye bitajya mu bintu byinshi tubireka naga nibizabe titira kino kiganiro ndakwingiye ntago nukwirago bizaho ndo umunyamahoro simba nshaka ibibazo ndabizi yego dusa nk'abasoza ku gitaramo cya yago niki wavuga ku bashinzwe umutekano wa stage hinje ahuriye stage mitutu yagiye kuri stage mitutu ajya kuri stage sinibuka neza nimba ari damage ari kuri stage barabyina ndetse na nyuma yago ari kuri stage kuririmba suwejo haje undi mufana bubona mugundire cyane kugeza ubwo bamukuruye bamuvana kuri stage agusha yago kuri stage kintu cyari kuba kibi nuko zabaye imana akaba ari umusore wenda akabasha kuba yabona uko yiramira umutekano wa stage wabashinzwe stage wabonye gute mu mboni za festival bivuga umutekano wa stage rakatu bwo umutekano wa hariya hose na hanze yaho kuko ndi umwe mu bantu basogongeye ku migendekere mibi y'umutekano hariya mibi yego ehe wabura kubivuga ngewe nkuko nakubwiye nakubwiye ko naje mu cyayita mu gambere nakubwiye ko naje samoya nza kwava umushutange amamagaye ngo ngurira gafanta ndongera ndagenda ndagaruka Kigali igira ukuntu imeze nsinzi ariko niba Kigali ba ako ubyo byose nago abura makoko ku mujyi wa Kigali umujyi wa Kigali na kaminuza y'u Rwanda ibyo byose Kigali ukuntu imeze ngiye niba experience imbaho cyangwa ari biki ariko bikunda kubaho hari amarembo arebana no kuri CHK ni nk'amarembo nkabiri rimwe rireba kuri Serene rindi kareba kuri CHK yego ari amarembo yakenewe iki kwa batajya bakunda ko abantu bahinjirira kugira ngo winjire bigusaba kujya kwitoroga so mwinjiriye kuri yayandagana inyamirambo ni kure mu byukuri injira mu kigo cya Kankigali no yego winjira mu kigo cya Kankigali neza ku gitaramo cya goho hashaka ko hari harimo ibintu by'ubukwe cyangwa ibindi hari polisi yego bwa mbere ninjira narahageze no kubona parking ibyo byari nibazo urabona ko hari n'ikibazo cya parking umutekano ureberamo na parking abantu basiga imodoka ari ku muhanda imodoka ziparitse kuri uwo muhanda wo kuri CHK n'ubundi ngira ngo ariko polisi irabizi ubundi iyo uparitse ku muhanda baranakwandikira nubwo ari amafaranga make cyane ngo ni 150 banakwandikira guparika nabi hari ntabwo babemerewe parikingi ni ukubera iki umujyi wa Kigali na polisi baparikisha abantu ku muhanda imbere muri Kankigali harimo parikingi kandi kinarimo ugasanga abantu barajya kurwana no gushaka gusiga imodoka kuri Serena nturi umukirasi ubwo byose biri pati y'umutekano urajya kurwana no gusiga imodoka kuri Serena ukaza kuri Kankigali cyangwa se uyisize ku muhanda wa CHK nta sekirite yawe umutekano wawe kwinjira hariya njye bwa mbere ninjira naraje masiga imodoka nsaba umupolisi umushutane nagari umushutane ni umupolisi tuhasanze ndamusanga nabwo hirya iriya ni kure mu by'ukuri ndi umunyamakuru umwerekana baji n'icyo byose aranyemera ninjira hariya mu kugaruka ntabwo byankundiye byansabye kuza kwinjira nturuka hirya iriya winjira muri Kankigali neza utsa nk'uturutse Nyamirambo hirya kuri na Telecom hari kuri na Telecom hari aho banga nabonaga bangira n'abantu ko n'imodoka zihinje ukangira ko umuntu imodoka hari ahantu moto ziza zikageza abantu winjiye mu kigo neza aba n'abasekirite icya mbere habamaze kubakura ku nshuro ya kabiri ngarutse ninjiriye hirya kuri ona Telecom ndagenda ngerayo noneho nari mfite invitation yari ninjiriye ko ngarutse nsanga sekirite yivangavanze yamaze gushyuha mu mutwe iri foko abantu bajya ba professional niba utangiye akazi wigenda kamera ikubyukira mu twese tugira kamera bwa mbere ninjiye mfite invitation nari nyifite ndayerekana baranyuma bwa kabiri barayanga sinzi icyo ari kimaze kuba ngo yangura gurita iki mfite invitation mfite ikarita y'akazi nk'umunyamakuru byose barabyanga natekereje gutaha ariko ndavuga ya nanese ubundi yago kugura itike y'ibihumbi 20 n'atari 20 nayamuhereza kubigura byonyine nkabigura naravuze ok ndagenda ndishyura ndayigura mfite baji mfite na invitation ndagende bangurishije natike ndayigura ndabyihoranije urumva icyo wowe wabonye sekirite yo kuri nuza yo kuri stage ariko niyo hanze yari yapfuye mu by'ukuri singe byabayeho ngenye n'abandi nabibumvanyeho ntabwo ari nge byabayeho n'abandi narabyumvaga
utajwe nange yego noneho iyo urumva ko na secretary yo muri entrance yari yapfu iyo muri stage rero yari yindi yindi buri yabiba byabanje gupfa ubona ibyabaye kuri stage wigeze uya muri backstage eh nagezeyo naho byari ibindi bindi naho byari byamaze kwanga aba secretary rero iri foko kuba professional abategura ibitaramo secretary na protocol ni ikintu gikomeye gikomeye pe ni pati yanunze bitwangisha burundu ubure ibyo byose nabantu nk'abantu badesovye yako mubo bakoranaga nago wakurikirana ibintu byose mu byukuri urabona nani ubwegeze amenya ko na crisis ataririye yego cyane pe biba byabaye ibintu byinshi ku muntu nagarereri ya yago nagarereri ibyo byose ni n'utundi dutoye nahandi birahaba na za nibibera muri bekare na birahaba n'ibyateguwe na companies zikomeye birahaba so iyo yari akamwe mu kintu cyo kudashima ni securite ariko nanka yacitse amabere ubwo ndakwereka ko bitabaye kuri stage byonyine byabaye no hanze hose nge bwa mbere ninjiye kuri invitation bwa kabiri barabyanga ndishyura ariko kwishyura nani cyo binantwaye mfa kuba naje gusupporting umuziki nyarwanda naje gusupportinga yago tuziranye imyaka imaze igiye kuba nk'umunani nacyo byari bitwaye muri makeye nago mbona ko ari ibintu byari bikomeye no ku stage arenze tubona abantu bitera kuri stage bakurira bagafata umuhanzi yego yego so nibyo ndire ku gitaramo cya yago cyagenze neza turabishima kandi cyane ategura nibindi ngo ngubwo urukundo yeretswe bwa mbere nabo baje nese wari witeza abantu bangana gutya rukundo rugwiteze ati ni ibintu bibaho kandi cyane bitewe n'imijugujugu bamutegaga muri rusange kwa gatandatu uwitwa The Benny abakoze ubukwe na Pamela Uwicyeza aho nago turi batinde cyane uko bwagenze neza nuko bwagaragayemo retired general James Kabarebe umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ububanyi n'amahanga yego akaba ari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ububanyi n'amahanga muri rusange n'ubukwe wabonye gute bari cyane naga ka showbiz kajya kiburira showbiz ni kubeshya nago wabitanduka simbizi cyangwa ubanza ariyo mpamvu bamwe byatunaniye bisaba nko kubeshya no gukabiriza ibintu cyane ariko umuntu reka nkubwire ushaka no gukora bino bya showbiz entertainment ushaka kubikora uvugisha ukuri hari nawe ukora uvugisha ukuri so tugarutse ku bwa Ben nari mfite invitation yo kujyamo ariko nago nabugiyemo ejo nabaye bize cyane uko twari dufitanye gahunda nawe bikanga nagize ibintu byinshi ku buryo natangiye akazi saa tatu nzi ko mwarangiza saa cyenda ahubwo nshiduka bimbanye saa yine so hari ibintu nagombaga kubanza kurangiza bisozanye n'umwaka mu by'ukuri nagombaga kujyamo ariko ntabwo nabugiyemo ariko narabukurikiranye na ya platform bwanyuragaho naraburebaga bwari ubukwe bwiza mu by'ukuri bwari ubukwe bw'abasitari n'ubundi bwari ubukwe bw'abasitari ariko bwari ubukwe bwa kabiri ijwi hagiye havugwa amazina y'abantu nk'umuntu yahurudwa akavuga ngo tubasavege azitabira uko bwa The Ben yavuganye na tubasavege yari abizi ariko kandi reka nkubwire iyo umuntu avuga ngo tubasavege azatabira uko bwa The Ben yavuganye na tubasavege mu by'ukuri ubu ushobora kuvuga umuntu ngo azajya mu bukwe bwa The Ben kandi afite nk'igitaramo ari bwiririmbiremo rero ariko nta nubwo mvuga ko ari ikosa rya The Ben cyangwa n'umuryango we n'ibyo byose ni ryatangazamakuru rimaze kumira ukuntu bahimba ariko reka nkubwire janvier uranabiza uzi ko ushobora kubona content inyuze mu kuri itarimo kubeshya kandi abantu bakayigukundira uzi ko content irimo guhimba no kubeshya ihita naramba sinagwa ingero z'abantu babizanye kimwe mu bintu bituma content zitaramba kubeshya guhimba no kwibasirana no kugiranya mu nyangire n'ikigare nago ibyo bintu birambisha so rero nago riri ari ikosa rya debe utuba twarabaye twose ubwo duhereye ku bantu bavugwaga mu bukwe nibaze nago bera ikosa rya debe kuko ntawe aba yarabibwiye iyi kamera zose zateye hariya zateze ngo ziteze kuza gufotora medi uheruka kuvugana na medi ryari uzi ari kunyura mu biki uzi umuryango uri kunyura mu biki umuntu wagize umugore n'umwana umushyira muri expectation na imagination zawe ziye ashobora kubona n'ikibazo afitanye na The Ben ariko wowe ugashaka gukereya amasinari ari aho ngaho urumva none se reka nkubaze buri gihe gushyigikira bibarirwa muri presence y'umuntu erega na compliment sinabonetse mu bintu ariko ndi kumwe nawe reka tujye tureka gufata uruhande no kujyaginga
tubaho ubuzima butandukanye buri mwe ngiye gutandukana muri kino kiga ntuzi ibintu ngiye guhita njyamo nange sinzi ibyo ugiye kujyamo iyo bibaye byiza ugacekinga ku muntu ufo igenge kino kwabaza ariko cyagiye twatandukanye gutya unyuma byagenze gute ubuzima byagenze ukamenye wifata imagination expectation izango zishyiramo umuntu utaza amakuru ye uta Rondari inshuti yanjye Imana ifashe itazareba kino kiganiro reka nkubwira nk'ubu ngubu reka umwaka nugiye kurangira nugiye kuzabona ukuntu barakwifuriza umwaka mushyashya mumaze umwaka mutavugana ntazi ibintu wanyuzemo ngo mezi 12 na ejo ndi nabonye umuntu anyandikiye message isanzwe ntabwo ari kuri WhatsApp yanguzaga amafaranga 2020 ngiye kureba hari mu kwezi kwa 9 ngiye kurambo no umuntu dore kuvana mu kwa kabiri tariki 17 saa 3 za ninjoro dore kuvugana ashize amezi 7 amezi 7 umuntu abanyuze mu buzima bwinshi ntabuze uyu muntu azi ko ndi ikigara azi ko nyiriho azi mbaye ubundi buze nyuma ya amezi 7 kagaruka ku muntu reka tureke gushyira imagination expectation z'umuntu kuko umuntu abantu babaho ubuzima butandukanye nushaka kumenya ibyo umuntu abamo wisigara wibaza ngo kuki The Ben Media ataje mu kwe bwa The Ben ubuzima The Ben na The Ben baravuganye iki ubuzima ari kunyura mu bihe ari kunyura mu bihe buzima ubuzima ari ubushake cyangwa atari ubushake rekera ibintu banyirabyo wishaka kubishyiramo amasenario n'amadrama tabaho birekere banyirabyo washatse ibindi wanariza ariko wakwanarije mu wundi buryo waretse kwanariza ibijyanye n'ibintu udafiteho icyuziho mu by'ukuri wagabanyije amarangamutima n'amadrama mu bintu udafiteho amakuru nicyo nabivugaho yego Wami imana nkazabigira nkagira nka batanu bitwaye iki se ugize Tom Cruise muri do tukagira Jimmy muri reception bitwaye iki kugira abapare babiri pare ni iki se pare ni umubyeyi wawe mu bijyanye na mariage niko mbitekereza nayo ndakore ko ntegeza ko pare ari umuntu uri Cruise cyane umujyanama mu by'ubukwe ugize uyu nguyu nukagira babaye ari batatu cyangwa batanu batwaye simbizi ntabyo ndakore ko nacyo nabonye bitwaye biterwa n'imitego y'ubu ntago The Ben ategura buri abukwe ntabwo yakoze space ngo atugishe inama nanu turi bande so kumugenera ngo kuki wahinduye tomuko turi bande ubukwe ni ikintu kiri person waba uri umunyamahirwe bakagutumira utaba uri umunyamahirwe cyangwa se tubibare muri kadere y'amahirwe batagutumira waba watumiwe ukakira ubukwe ubwo reka tubare ubukwe bw'umustari reka turi kuvuga ku genezo reka tuvuge ubukwe bw'umustari ubukwe bw'umustari buba bugomba gutandukana n'igitaramo wabitegura uko washatse washyiraho iyo YouTube abantu bakabireba kuri ibintu by'ubukwe bwa The Ben rwose sindarongora sindakora ubukwe sinzi ngo abapare bagomba kuba ari bangahe niba yaragize babiri niba yaragize bangahe na comment na analyse nakora ku bukwe bwa The Ben na comment na analyse nakora ku bukwe bw'undi muntu sindakora ubukwe sindarongora sinzi ngo bigenda gute sinzi ngo abapare bari bangahe niba ari babiri nakazi kiwe so nicyo ngicyo nabivugaho nanye fatu umwanya ngushimire wanumiye Imana iguhe umugisha ihereze umugisha ibyo ukora icano yawe 5 to 5 Imana izahe gutera imbere muri 2024 twifurize abakurikira ibiganiro byanyu mu mitaba kirya abafana abakunzi ba icano reka tubita abakunzi bawe tubifuriza umwaka mushya muhira 2024
twifurije umwaka ubwo nyine sinava kuri icyo cyane twifurije abantu umwaka n'ubundi mwishya wa 2024 umwaka kiba ari ikintu gikomeye iyo amezi 12 umuntu yaranyuze mu bintu byinshi janvier ibipfa ibikunda ibinyuraho bikagenda ibyari kuguhitana bikagusiga so umwaka mushya muhire ku bantu bose ibyo banyuzeho dushima imana umwaka mushya muhire by'umwihariko njyewe nko ku muryango wanjye inshuti zanjye igihugu cyanjye abo tubana mu buzima bwa buri munsi mu kazi nawe nifuza ko uzakubera mwiza tukazongera n'ikindi gihe nk'iki ngiki turi kumwe uyu bantu banyura muri byinshi ariko reka twizere ko bizagera hamwe no gusenga no kwizera imana ikintu cya mbere ni ugusenga ibindi byose bikaza uburyo utizeye imana ntusenge ntiwubahe imana ibindi byose byaba ari imfabusa iyo cano yawe nutajya ufata umwanya ngo uyisengere uyiragize imana ntabwo bizakunda simubwiba nibanga nkibiye fata umwanya uyisengere nkana ubigerageze imana urebe ngo ibintu birakunda urakoze cyane ugire icyumweru cyiza n'umwaka mwiza